Urabona hano hari igishushanyo ufite, sinzi ngo ni Ni scorpion. Scorpion. Kuki wishushanyijeho ikintu nk'iki ngiki? Déjà ya character ukiniramo yo kuba uri umuntu utagira imikino, déjà uhise wishushanyaho iki kintu. Ni sign y'ukwezi navukiyemo. Na hano noneho hejuru y'ibere hari ikindi Ni kintu. inyenyeri, five stars. Ama Five yeah, ama five star girl. Aha. Eh? Umukobwa w'inyenyeri 5 nguyu. Ego. Kubera iki wihaye inyenyeri 5 koko? Numvaga nzikwiye. Hari ibintu utavugira imbere ya kamera, ariko hari igihe narimo hanze ya Afurika, ku buryo ikibazo bari buntuke, ku buryo kano kanya nta n'Umunyarwanda hano mu Rwanda akaba yamfungurira urukweto, lacet y'urukweto. Reka da! Wari ufite ubuzima bwiza ukomeye. Burenze uko ushobora kubitekereza. Ndagwa nsubira kuri zero. Icyo gihe uri mu buzima Ariko bwiza. here I am. Hari abibaza impamvu niyahuye cyangwa ntabaswe n'ibiyobyabwenge cyangwa ntasaze. Wambajije ngo.